ubuzima. Ubuzima buzima si ubuzima buzima. Ubuzima buzima ni ubuzima butazima. Uzi kurara kuri sima, ukanarara mu kizima, ukanabyukira mu murima utanariye n'umutsima. Ubwo buzima si buzima, uwo mubana araguhima, icyo umuhaye ntagushima, niyo muryamye ntagushima, ntaguhora ku mutima, subwo ni inkora mutima, kuki wamuzanye mu buzima, azagutera umwijima. Uti namukuye ku muhima, ubwo warazi ibyo kurima, nangwa ahubwo ibyo gucoma, uramenye ntugire icyo umwima, ngo nuko atazi iby'imirima, nawe ibyo iwabo ntabyo uzi. Ibigaragarira inyuma biba bivuye ku mutima, ni kuki ukunda guhigima, uwo mubana afite icyo akwima, cyangwa ni wowe utipima bikamutera kuguhima. Aho hakwiye isuzuma, nawe uzajye wipima, sigaho rwose guhigima, uvuga iki kuri ku mutima, ureke rwose guturama. Ntujye ukunda kubogama, bituma nawe ugorama, hari abo utera kurohama, aho kugenda ubasama, ushaka yuko bahirima, ubuzima bwabo bukazima, ubwo nturi mwasama. Ni kuki none tutarama, nuko dutunzwe n'inyama, iyo dutunzwe n'ibizima, natwe tuba bazima, ibyo tunyaza ubuzima, natwe bitunyaga ubuzima, Adamu yigeze ajya inyama, si ibikomoka mu murima. Aba bakunda iby'agatama, ubuzima bwabo ntibuhama, amaraso yabo azakama, nibarya ibinyama kakama, bifite agaciro nka diyama. Bibiliya yawe ujye uyisoma, ushyire hasi ibyo binyoma, ngo umugabo ukunda igikoma, ntago yumva ibikoma, ibyo hari aho urabisoma. Itegeko rya gatanu ujye urisoma, wubahe papa na mama, aho uzahakura ubuzima, naho nubatera kuko mama, uwakubyaye akakuvuma, ukubonye akagutwama, ubwo se urumva uzarama. Ubuzima ku isi si buzima, hariho ahandi butazima, tukajya mu isi y'abazima, aho tuzabana n'ibizima, bisaba kwera k'umutima. Irankunda Jacques.